Urwunge rw'amashuri rwa Kizinga ruri mu kagari ka Gatoma ho mu murenge wa Kaniga mu karere ka Gicumbi. Kuri iri shuri Minisitiri w'uburezi Dr. Eugene Mutimura yifatanyije n'abaturage kwishimira ibyumba bishya by'amashuri zubatswe ku bufatanye n'ababyeyi. Ni ibyumba bije gukemura cyane cyane ikibazo cy'ubucucike buboneka mu mashuri, ku buryo hari igihe mu ishuri rimwe ushobora gusanga higamo umubare w'abanyeshuri basaga 62, nk'uko Mushakamba Guillaume umuyobozi w'iri shuri abisobanura. Hari amashuri byumba by'ishuri twageragamo 62, 65 bikabangamira imyigire yabo, kuko abanyeshuri yo biga ari benshi bacucikiranyije, mwarimu kubigisha birabagora, kubagenzura birabagora, imikoro babaha, masuzuma bumenyi babaha kugira ngo agere kuri buri munyeshuri ntibikunda, biramugora cyane. Ariko iyo biga bakwiranye n'umubare wa nyawo 45, 66 biramufasha cyane, nabo ubwabo uko bicara n'uko biga birabafasha. Kuva mu mwaka w'2009 imyaka 10 irashize, mu karere ka Gicumbi hamaze kubakwa ibyumba bishya 115, n'ubwiherero ku mashuri bugera ku 280. Muri ibyo byumba 177 nibyo byubatswe uyu mwaka, n'ubwiherero 198. Ibi byumba bifite agaciro ka $24,000,000 n'8,800,000, harimo n'uruhare rw'ababyeyi rwa $1,000,000 n'igice. Ni ibikorwa Minisitiri w'uburezi Eugene Mutimura asaba abaturage kwishimira bakabikoresha neza, ku buryo bw'umwihariko abaturiye hafi y'umupaka nk'aha Kaniga bagacika ku byo kujya gushakira amashuri ahandi. Ku buryo bw'umwihariko ngira ngo mwabonye ko abaturage twabibukije ko hari byinshi tumaze kugeraho, badakwiriye kohereza abana babo ngo bambuke umupaka bajye kwiga mu bihugu duhanye imbibi, kuko atari ngombwa, kuko ibi ni ibikorwa bikomeye cyane byo bagomba kubungabunga. Ikindi twabibukije aka karere ka Gicumbi cyane cyane haturi muri Rushaki, abaturage bafite igihango gikomeye cyane na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murabizi hano ni ku murindi w'intwari mpuzamateka rwose yo kubohoza igihugu cyacu, ko yatangire ahangaha ku murindi. Nibyo twabibutsaga tubabwira yuko ibikorwa by'iterambere, ibikorwa by'imibereho myiza y'abaturage tubyitaho, kandi tubibutsa yuko ari inshingano zabo, koko ari mu mugambi ukomeye cyane w'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabasezeranyije, kandi tuzagumya kubifatamo kubifatanya kugira ngo tubungabunge ibikorwa remezo n'imyigire muri rusange. Abaturage nabo bavuga ko baterwa akanyamuneza no kubona leta ikomeje kubegereza ibi bikorwa. Ubu abana bacu kenshi bajyaga bakunda gutera urugendo rurerure bajya kwiga mu Bugande, ariko ubu ngubu umwana akoresha kilometero nk'ebyiri akaba yageze ku mashuri. Abana ubu ngubu incuke nazo zirimo kwitabirwa kujya kwiga, ugasanga leta ibyo irimo kudukorera itwegereza kugira ngo abana bacu bige, ugasanga birimo kuduteza imbere. Aya mashuri agiye gutuma abana bacu biga neza, bakarangiza neza amashuri batajya mu Bugande, n'imihanda n'ubundi yasanzwe yameze nabi. Ubu nta n'umwana ukijyayo no kujyayo, ahubwo biga bashyizeho n'umwete kubera n'abarezi babo babitaho cyane pe. Muri uyu mwaka w'2019-2020 leta y'u Rwanda ibinyujije muri Minisiteri y'Uburezi imaze kubaka ibyumba by'amashuri bigenewe amashuri abanza n'ayisumbuye 150, harimo 998 byubatse ku buryo busanzwe, n'inyubako 19 z'amashuri zigeretse imwe kuri imwe zirimo ibyumba 152, ndetse n'ubwiherero 184. Herman Ndayisaba, mu karere ka Gicumbi.